aha ni muri 6 months jye wumva ni zaba. Think twice. Impano ikomeye ku isi menya ko ari ubuzima ni urukundo. Iyi si kuyibamo ahanini bidusaba kubaho nk'intare, dutinywa, twubahwa, dufata imyanzuro ikakaye. Ariko n'ubuzima nabwo bupanga ibyabwo, nyuma nabwo bukadukakaza. Buradukakaza maze abo twari bo tukibagirana kuva icyo gihe. Ariho bava baca umugani ngo burya intare ishaje irarisha. Abenshi muri twe tuyoborwa n'irari ry'urukundo. Ndavuga irari ry'urukundo, gutinywa, kubahwa, tukirengagiza ko natwe ababiduha tugomba kubibaha. Gusa iyo urupfu ruje byose tubyicuza mu isegonda rimwe. I say 1 second. Umva iyi nkuru iratangiye ati why I am here and why I was born. Ni inkuru y'umukobwa, umukobwa wasomye ku rupfu. Iratangiye ati nabonaga ndi mu mwijima, ubundi ngisanga mu rumuri rwinshi cyane rukabije. Nabonaga benshi bandirira, maze nkihaguruka aho ndi ngo mbabaze impamvu. Nashaka kubaza impamvu barira, ariko nkabona nta n'umwe unyitayeho. Nateye intambwe ingana imbere nsanga mukuru wanjye, mbona ndeba nk'ahatanzi. Ubundi se yarandebaga ko nabonaga atananyitayeho. Narebye hirya mbona mama, nyiruka musanga kuko yambyaye, ariko mbona nawe andeba nk'ahatanzi. Muri make nawe ntabwo yaranyitayeho. Nahise menya ko ibyanjye byarangiye. Narakomeje nyuza amaso mu bari aho, ariko banarira. Kubw'amahirwe mpuza amaso n'umukunzi wanjye, ndavuga my boyfriend. Nihuta musanga, ariko byose byabaye iby'ubusa kuko nawe yanyeretse ko atanzi, ko atananyitayeho. Muri make nawe nta nubwo yambonaga. Nagerageje kumwereka amarangamutima yanjye yose narayamweretse. Umuntu wankundaga by'akadasohoka, ariko yanyeretse ko atanzi, yanyeretse ko atananyitayeho. Muri make nawe ntabwo yajyaga mbona. Umutima warandiye cyane, ubwoba burandenga. Ni nyamara ibyanjye byarangiye. Ndabizi nawe ufite amatsiko yo kumenya uko iyi nkuru y'umukobwa yaje kurangira. Ufite amatsiko, ariko sitekereza ibi ngibi. Kuko ibyiza ubyigumisha wowe ku giti cyawe, kuko iyo wumva utasangira n'abandi ibyo utunze, kuki wumva kutafasha abakene, kuki utakumva ko umukene wamufasha maze nawe akaba umuyoboro w'urukundo muri rubanda. Nyuma y'ubuzima utekereza ko hari ubundi. Ndabizi uracyafite amatsiko yo kumenya inkuru y'uyu mukobwa. Ese wagize amatsiko yo kumenya uko inkuru yawe nawe izarangira? Umukobwa yarakomeje anyura mu bari aho ngaho, ariko abona barira, yitegereza neza
aritegereza abona muri umuntu wafashe ifoto. Ibaze nawe, uratekereza iyo foto yari iriho nde? Umukobwa yarakomeje aranganiriza agira ati, nagize amatsiko yo kumenya nyiri foto, nitegereje neza nsanga ni njye uyiriho. Oh my god, narasakuje cyane, numva ubwoba burantenze, ariko byose byari iby'ubusa kuko natekereje ko ibyanjye byarangiye. Ibyanjye byari byarangiye. Ibaze nawe, think twice. Ubaye uri uyu mukobwa, ni iki wakora? Ibaze ubuzima, Imana igutije ubuzima by'akanya gatoya ikakugorora ku isi, byakurangiriyeho koko, ni iki wakora? Umukobwa yarakomeje aranganiriza. Yakomeje agira ati, narasakuje cyane ndarira bikabije, mu kanya gato nk'ako guhumbya, maze numva umuntu ankozeho, ndikanga, narikanze ariko nikanze by'akanya gato, ubwo mpita nkanguka. Ndirutsa cyane, nti oh my god, it was a dream. Kumbi narotaga. Kumbi narotaga. You still alive. Nkuko yavuze nawe yarotaga koko. Nawe baze warotaga. Ese niki watekereza mara ako kanya gukora? Ndabizi ushobora gutekereza ko byari bikurangiriyeho, ukavuga ati ubuzima burakomeza nyuma y'ibi ngibi. Umva icyo wakora. Nyuma yaho mushiki wacu yarakomeje aranganiriza. Yarakomeje ati, nshuti yanjye, nahise mbona ko umuntu ari ubusa. Nahise nizera neza ko urukundo ruruta byose, kuko mu bari aho ngaho ku kiriyo cyanjye, niko nabyita, bose barimo kurira, berekana urukundo rudasanzwe hejuru y'umurambo wanjye. Nabonaga bamfitiye amarangamutima adasanzwe. None se menya ko iby'isi byose ari ubusa uretse urukundo. Urukundo nicyo kintu gifite agaciro kiruta byose, kuko urukundo kwanza nese menya ko rushushanya Imana. Iby'isi biragenda tukabisiga, nabimenye uwo munsi. Nahise mfata umwanzuro. Nafashe umwanzuro wo gukunda buri kiremwa cyose Imana yaremye, kandi ngafasha uko nshoboye bitewe n'uko nifite. Kuko ibyo byose natekereje ko ngomba kubikora kugira ngo umunsi nzaba ndakiriho nk'uko nabirose, nzabona bavuga ibyiza nakoze nkiriho. Sinzabona bandirira gusa nk'uko nabibonye mu nzozi. No, nzabona barira mbone n'abavuga ibyiza nakoze. Think again.
ese wowe nkubaza ikibazo, aya masaha uramutse ugiye ni iki wakwibukirwaho kizima wakoze? Ni iki rubanda bakwibukiraho wakoze kizima? Think again. Iyi ni 6 months. Njye wumva ni izaba. Mugira amahoro y'Imana.